memele parole reste kuko imahondo yabaye digital rero abaturage bazabana mu mahoro abaturage bazabana neza niba gihe ubuyobozi bwiza kandi niyo nzira intambara zikajya ku ruhande niba ariko wanda barabakibajije byaba ari byiza niba nakibaje nakurira kwa wenda barabakorera bakagusoza kuri na ba ministre na ba simplicité ni byiza ariko nabyo ni indi nyongera nayo ntago yaba ari nyongera mbi kuko mu nyongera mbi ni cya bintu by'indwara byo hasi kandi imana ibiturinde kandi biduhuje duha amahoro urakoze nyangamugayo ariko hagata aho ngaho turatabariza abaturage bimurenge nuko itangaza urugo ngo ngubwegera Sud Kivu abanyamurenge baratewe muri iri joro ubwo rero nuko batabariza batewe muri iri joro iwabo hageze mu masaha 12 n'igice ndakeka ku bantu rero bafite ubushobozi babatabarize nuko babwira ko baratewe muri iri joro mu by'ukuri ubwo rero ufite amakuru arambuye yaza kuzamuka agakomeza agatabariza abantu baturage b'abanyamurenge mu muri Sud Kivu ya urakoze imana ibarengere kandi nabafite icyo babikoraho nabo rwose ibyo bintu turabizi twabibayemo amajoro amasaha y'umugoroba turara mu ishyamba tuzi uburyo biryana ntabwo turabyibagirwa ni nayo mpamvu duhangayikishijwe n'uyu mugoro wa mubi kuri abo bantu b'umurenge imana ibarengere baramutse neza amakuru y'iminsi afande amakuru ni meza hapa ni kwenye Bwiza TV tunakukaribisha kabisa ni kwenu iyumve mu ikaze kuri Bwiza murakoze na kibasa afande so turashaka kugira amakuru emmen tuba mukwaye muko mu makuru yanyu ameze gute kazi zenu kwa sababu kwa hii masiku tunasikia mambo mengi kuna habari za kutoka kwenye Monisco inasema na yeye inataka kuwashambulia inataka kuingia kwenye vita uribu wametangaza wako wanaungana na FARDC tumesikia habari zingine kutoka kwenye SADC na wanataka kuja kwenye vita imetua hii habari nimeisikia ni kitu gani mtafanya aksanti sana na swali yako mimi naona swali ya muhimu unauliza ya kwamba Monisco UN inasema Monisco yeah. Ni kweli tulifuata matamshi ya Monisco maneno kwamba wanasema hiyo maneno inaleta uzuni sana inaleta ni kitu ya haya kabisa duniani lakini kwetu kwa M23 hatushitula tena kitu moya hakuna tubabaiki na kitu lolote hakuna hata kitu ile walikuwa tumika nao zamani au wanasema officiellement lakini walikuwa tumika officiellement tangu zamani unajua kwamba helikopta ya Monisco ilikuwa kupiga kila wakati kutushambulia kila wakati hiyo sio shida kwetu na Bukari kitangaza ili tunaita na français iko non événement na hakuna kitu ni bisanzwe barakora na amwe na kibazo rwose me kitu sasa tutasema kitu inaleta haya unaona Nations Unies ONU inaanza tumika na FDLR itatumika na APCLS itatumika na Nyatura FPPH, na Nyatura Kodeko watatumika na ba mercenaire sasa kila sehemu ya dunia wiko nasema ba mercenaire au wiko nasema maneno ya mercenaire lakini Kongo au wanaitika watumike pamoja na ba mercenaire ya wazungu ili wafanye nini wafanye kitendo yao ambao wanaamua inaleta haya na kila mtu iko na akili timamu atajiuliza je hiyo ONU ni vitu gani inapitikana watatumika na ba mercenaire watu walifanya ba mauaji watatumika na FDLR ilifanya genocide ni vitu gani inapita kwa dunia hiyo ndio maneno naleta haya
inaleta haya. Na sisi tunasema ile operasema naisema yapo. Sisi hatujali na hiyo shida. Shida tunajali nao ya kulinda, ya kujilinda. Na tutajilinda na tutajilinda wa population yetu. Hiyo kabisa tuko tayari kujilinda na kulinda population yetu. Kwa namna hiyo kitakuwa. Sasa swali yako la pili unasema SADC. Yeah. Maneno ya SADC hatuna no comment, hatuna kitu kusema maneno ya SADC, hatuna kitu kusema. Lakini watu wajue vizuri. SADC najua vizuri kwamba tulisign na government ya Congo tuko na makubaliano. Yeah. Wanajua vizuri. Hatuna shida na SADC, hatuko redevable na SADC. Ni hao ndio wanajua kwamba government ya Congo hao ndio washakuto wote. Sababu tuko na haki, wanajua vizuri, tuko na haki, tunagombania haki, hao wanajua vizuri. Lakini hatuwezi fanya commentaire na maneno ya SADC. Okay. Maneno mengine nasema kama tunako leo tuko namna gani? Leo tuko le 5 novembre. Adui alikuwa ku attack Kichanga, Bwiza na Kuitabi. Lakini sisi tutafanya nini? Tutawazongeza tena nyuma sana ili tulinde raia yetu, ili basi uwe raia yetu. Asante. Mmefikisha wapi sasa hivi? Vita imeendelea au mungali na vita? Ingoma aragiye ariko tunagumye kumuvugisha aratubwira nilikuwa na muuliza vita imeendelea wapi. Afande Goma, vita imeendelea wapi? Vita ingali au imeshimamishwa? Kuna habari zipo zinatembea kwa hiyo vita mumekamata magari mengi, magari ya BM gani? BM ni silaha, mumekamata silaha nyingi, watu walikuja kuwashambulia, wako wanaenda kule, wako wanatoka. So hii ni ukweli? Nataka jibu lako kwa hii habari ziko zinatembea kabisa. Operation ndio inaendelea. Unajua mimi nasema inabidi tuwafukuze mbali ya area yetu ili wasiwe kwa raia yetu. Asa unasema bitu ambao tumekamata bitu nyingi sana. Masa itakuja, masiku itakuja, utaziona. Asante. Mbinjiji bajibu mbugiza, baribari huye mburungu, batera nanone wanyoze mwishambu, turu seza kilo za hako ya kilo ringo wa mitaku kavo, baja nubundi bajibu hibu kila nubundi mbugiza, ni kukuni yari akse, hundi ibiba te chivazo. Ariko izo zose kuko barabantu imana ni nk'abandi ba kumunara w'ibaberi imana babivuga mbere yuko bagenda, ni nacyo kikiza kandi imana nusiye ko n'intara za salamwe ziba ziri maso kandi ziteguye ikiye cyaricyo cyose umwanzi ashobora kuzira ko nta kindi bareba. Hari ahantu hari 130,000 by'abantu bagiye kwica bashaka kubashira bakavaho. So rero baje M23 ibasubizayo ndetse irabirukansa kugeza aho bageze noneho kuri aho bita zakabaragasha na za hafi ya Burungo na haraka defense kari gahari kakarimo imbunda nyinshi zimwe bazitwitse amura yose barayitwika irashira pera kongoka. Ariko igishimishije nuko bahafatiye imbunda zinaremereye wenda ntabasha kuvuga hamwe, ariko ni imbunda ziremereye pe zijya mbunda noneho ziminwa 100 bayihafatiye. Ibyo ni ikintu abantu bishimira. Noneho twa tudege twa sukuye tuza ducaracara ejo murazo kutubona hasi, nubwo atari cyo cy'ingenzi. Izi iri buze ni ya munisiko niza. Ngira ngo murabyumva. So baje rero barabazamura babakora iburungu babazamura ntaringi yose. Uyu mwanya tuvugana iri under control ya M23. Ku bantu batazi hariya ntaringi ni umusozi ubureba Gicanga, ubureba hepfo za monastere, ubureba hakurya za ubuteganya za Kibarizo hejuru y'iyo giyo na za Busumba, ubureba nanone ubutege nanone za hakuno za Tebero. So aho bahazamukiye rero bafata umuhanda ugiye mpakamata kabalikasha M23 mpakamata nani Burungu M23 mpakamata Ushebeshi M23 mpakamata
antrenya mitaba. Ego bazamuye mugicwa babakuramo babakura kunturo uyu mwana tuvuganya kano kanya yicwa kunturo irakirirwe yose iri under control ya M23 ariko ibyabaye ni biki abarundi bapfuye birenze urugero abahibu nurundi rwego baranashize n'ubusanzwe aba mercenaires ho sindabimenya neza ariko nabo muzi ko bajya bareba baturuka nyuma baturukiwe hirya bagarara kure baba barabasenze batinya urugamba so rero ibyabaye nta wishimira ko abantu bapfuye ariko yishimira ko umwanzi yagiye kure nibura abantu bari kicanga nibura abantu bari mu bwiza uyu munsi bafite security ihagije kuko nibura guturuka ku nturo kugera mu bwiza hariho plus de 25 km bivuga ngo kuhagera biragoye cyane umwanzi wese ashobora guturuka hariya ntashobora kuhagera mu buryo bworoshye icyo ni ikintu cyo kwishimira ko nibura twishimire ko nibura bahavuye umwanzi yagiye muri nyuma ya 25 km icya kabiri ngira ngo nsoreze bwana minister ni iki ngiki buriya abantu turacyo gutekereza monisco kuyitekerezaho ifite gahunda imwe itari ya kabiri ni ukongererwa manda kubera ko abantu benshi baribaza ku kiba ari bajya gufasha M23 nubwo nanako leta nabonye hari space yakozwe nimugoroba y'umugabo witwa Byansi we yanansekeje aravuga ngo tukoreshe amarangamutima ariko twe ntabwo dukoresha amarangamutima asiye ko n'umuntu agira amarangamutima burya nta n'ubwenge bagira ko amarangamutima niyo atugize l'homme est comme une personne est construite par les émotions les sentiments qui n'a pas de sentiments il paraît qu'il est fou n'umusazi so mu magambo make muzamonisi kuko nkinyuza niyo route principale niyo aéroport ihari yonyine yo kunyuzamo biriya bicuruzwa bya matibihugu nibyo bakoresha ariko amakuru afatika kandi dufite yizewe neza nuko most abayobozi bo muri Goma bose barabategetsi banakomeye uhere kuri cyo umwami bose bamaze kwamasabamira ukamo icyo ni kikwereka ko nabo barabizi ko bari sunekaho kandi iyo kaho irajyana ku gitutu M23 igomba kubashyiraho ko ntawe ubarwanya ko ntawe ubashoboye haba aba mercenaires haba yo monisco haba abazalendo FRDC n'urundi rwego abarundi bo n'urundi rwego twasanze baciriritse kurusha kuba baciriritse mu magambo make SADC nta kubabwiribaza kano kanya mbibutsa akantu kamwe abantu batanyiba umuminisitiri agakomejeho kuvuga ngo baracyashaka fond iyo fond izaturuka hehe niba se ko nayo yasuye umunsi yajeho bikoze ku mufuka amafaranga menshi yatanzwe na gihugu cya Kenya kiportagara yo kubikora kuko nta mafaranga nari ifite yo gutereraguzwa no kurya no kwishimisha gusa no kugura imbunda ariko amafaranga atanzwe na Kenya andi mafaranga atangwa 2 million itangwa na Senegal tekereza Senegal za gutanga umusanzu ari handi wo kise giti yagiye akajya kubeshya ngo bari gukora imigati muri Manioc simbigarukaho mu magambo make iyo foni yizabonekera nubwo yanaboneke kazi bazaza bazatwara igihe kandi bazaza bataje kurwanya M23 niba bazaza nabo baje kwirwanya les M23 sont légitimes ils sont patriotes kandi bazaza bigaruka turi aho ngaho hano hari abantu batazi geography ya kariya karere ko muri Masisi ibice bashobora kuba bafashe cyangwa se baraye muri uyu munsi ni kure kungana iki n'umugi wa Mushaki oke vora urakoze haranda hazi neza uturutse ku ntura ahantu bahagaze uyu munsi kano kanya kujya ari Mushaki urazamuka gatoya wagira ahantu bita ku rumeneti uhita umanukira Ruvunda uruvunda uhita umanukira ku Mushaki aho niuciye muri kote gauche umanuka n'umuhanda ukagira aho bita Kingi umanuka ikabati uhita wikubita hehe mu bishanga bijya kujyana mu isata mu magambo make Mushaki ntago harenze ni ibirometero 20 gusa ukaba ugeze aho bita Mushaki ni ibirometero bitari munsi ya bitarenze 30 kuba ugeze ahantu bita mu Rubaya na Bihambwe so ngira ngo nibyo nibyo kubirumvikana rero kuva ku nturo ujya Kicanga ni 25 km kuva ku nturo ujya Mushaki ni 20 km entre 20 et 25 kuva Mushaki ujya mu Isake ntago birenze ibirometero hagati ya 20
na 25 ni hasi cyane ni nkaho abaturukije uyu munsi baturuje saa 10 za mu gitondo sari nyari bamaze kuhagera urumva ko ni ikintu cyoroshye kamera ni hasi cyane ntago akomeni ni hasi cyane rwose ari abagira ari abakomeje gusonga mbere n'isuka tatyo kingenzi wenda bafite uburyo bakora inventory uburyo ikora ifite yo organize gahunda zayo ariko bibe baye na ngombwa ejo bitareze nka sita za kumanywa baba bamaze kwitera muri mushaka gose niyo niyo yabari gahunda bavutse ariyo gahunda ejo saa 6 bazabahageze babahageze sinzi gahunda sinzi organigrame yabo na project abafite inkuru yuko mu binyamakuru bigaragara ko cyangwa se kuri za murandasi biragaragara ko ari abazelendu ndetse n'abandi bose inzara bakubise bari kwandikaho bita ba honorable bababwira ko ibi ngibi bagiye kubivamo ayo makuru afite ibyo byahereye kera mu rwanda minisitiri byabaye kera n'amahoto yafite yuko kujyana na FMS ubwayo kandi njye mwana bibonye ni ubishaka mbire bose muri ku video aha bazalendu bwabo ariyo bashiraga imbere hagakurikiraho abarundi abazalendu bagashira abarundi bagashira FRDC yabona bibyanze ikirukanka igakuramo Claude araza kubabwira iringara ryitwa ngo ngozoteza na Pierre de Change tewe ni uzi iringara kundusha ariko yumvikana bo bagenda bambaye imyenda mu imbere ya civil babona biranze wowe urutatu udafashe agakuramo ya myenda ya gisirikare akajugunya imbunda akagenda mu baturage kandi nta baturage bahari ni ikibazo icya kabiri ni ukwibuka ko abazalendu bwabo n'abaturutse muri North Kivu ruguru za Butembo basi iyo babagarura mu nzira bageze bita za ita babo ko bafite inzara bariho batangaza nimero za mobile money icyo ni kibikwereka icyo ni abo ni abakure aba hasi barimo bita abanyatura baravuze bati barandikira honorable umwe ntari buryo kuvuga ahangaha izina bamwe ati please mwebwe twe turatashye bano ba FRDC ntabwo ari abantu ibiki n'ibiki barabihize barabivuga ubikeneye anyure hirya rwose ndamuha video simba sinebyiri sineshatu ni temoignage igaragara ko biriya bintu birimo akagamba niko FRDC doko n'abategetsi bashaka kwirira amafaranga barayabaha bakayirira ahasigaye abaturage aho bita babazalendo mu magambo makeya akaba ariho ajya kwatekerera n'abarundi baje gushaka inyungu za perezida wabo w'u Burundi ariko abandi basigaye bo nta inzara irabishe banabivuyemo abenshi banabivuye abarimo ni kwa kundi kuvuga ngo mbuze icyo nkora je me suis engagé alors je dois finaliser mon action merci murakoze cyane reka twakire safari umuntu yamanisigaye kirarigihe bagirwa niko bimeze kagisitanga I'm sorry kuba twafite kirekire ako twagomba kubaha introduction no kubaha update mu by'ukuri kugira ngo mwese muze guhera ku kiganiro